Guys, si Miss Tessy, murebe Miss Tessy hano, nayo nyifite amaguru abiri. Hano nayo mvuye gukina karere, ku bantu bazi karere. Hano noneho nari umwana nabwo nyine nanjye mfite amaguru abiri. Hano niho ubwo nahise nyine mugaranti ku kuguru. Aha noneho ndakuze, nangiye kwiyakira. Aha noneho nambaye ukundi kuguru. See this girl. Asi ni igiki cyatuma mudashima Imana? Guys, mundebe, mundebe, murebe ahantu Imana ikura umuntu, murebe ahantu, murebe ikintu Imana iba yarakoze. Murebe n'umukobwa, murebe umukobwa wavuyemo. Mwibuke ya foto twabajeho, murebe umukobwa wavuyemo. Mwarangiza mukaza muvuga ngo ikimuga, ngo ikimuga. Umva, ibyo birabareba. Si murebe umukobwa wavuyemo, mushime Imana, ibindi mubireke. Ibyo uvuga ngo ikimuga, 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 mubireke. Murabona mbaye iki? Murabona mbaye iki? Mwibuke aho twatangiriye, guys, eh? Si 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 mva si si si. Ubundi muba mushima Imana cyangwa muba muri aho mukiganya, mukiganya? Mva guys, ntabwo biragera uko dushaka cyangwa se ngo umuntu abeho nyine biri ibi bifatika, ariko tuba dufite gushima Imana.